Twongeye kubasuhuza cyane rero abantu bakurikiye ikiganiro cyacu. Twaribasezeranye, ibyo twasezeranye turabikora. Kandi ntabwo tuzabatenguha igihe cyose abadukurikira muzamuhari, tuzaba no kuduhari. Kandi ubwo mwa mudahari turahari igihe cyose. Nitwa Jeff. Ndagira ngo rero tuganire kandi mbagezeho ibyo twe twateguye ubushize. Nabasezeraniye ko nzabagezaho. Muri uyu mwanya tujye kwibanda ku bintu nka bitatu by'ingenzi. Icya kane ni agahebuzo. Icya mbere tujye kubabwira uburyo umuti twavuze muri video y'ubushize unyobwa. Ese uyu muti unyobwa ryari? Unyobwa na bande? Ni bande babujijwe? Wari uzi yuko ushobora kunywa umuti ukawunywa rwose ari mwiza, ariko wowe unyoye akaba atari mwiza kuri wowe? Mujye mwitonda, ntimukajye munywa ibintu byose. Icya kabiri, turavuga cyane ku bantu ku gihe umuti ufatirwa. Ikindi n'ingano y'umuti turayivugaho. Ikintu rero gisoza, ndaza kubaha ikibazo kimwe cyonyine. Umuntu wandika muri comment akagisubiza, turamuha megabyte nyinshi kugira ngo uzarebe na video z'ubutaha. Twagiye. Nkuko nababwiye rero, nitwa Jeff Ntwari. Nkaba ndi umuntu nagize igitekerezo cyiza cyo kugira ngo ne kugumana amabanga y'abaganga. Ndetse amabanga menshi nzahishura ahangaha, nzabivuga byose. Nta banga ry'abaganga nzasiga, nzabivuga kugira ngo Abanyarwanda, Abanyamahanga, umuntu wese agire ubuzima bwiza. Cyakora umuntu ukerensa we ntabwo turi kumwe, umuntu upinga ntituri kumwe, ariko umuntu ugerageza agakora ibyo mubwiye, ndabizi neza ko bizamubera agatangaza. Muri uyu mwanya rero ndagira ngo nihute mbagezeho ikintu nabateguriye uno munsi. Ariko kora subscribe, kora subscribe, kanda aho hantu hatukura hanze subscribe, niyo nzogera, hanyuma kugira ngo bijye binyorohera kukugeraho, ntiriwe njya guca njya kuri imisozi nzakuguza gushaka nkuzaniye umuti uvura indwara nyinshi. Ndagushimiye cyane rero ubwo dukurikiye umaze no gukora subscribe. Ikintu cya mbere, umuti twavuze icyo uzakumarira ubushize, none twanywa gute? Uyu muti wa diabete niwe muti rukumbi wa diabete. Niba uzi ubundi njye ntabwo mbizi, ariko niwe muti rukumbi uzakuvura kandi ndabizi. Bwa mbere, uyu muti unyobwa mu gitondo saa sita ku mugoroba. Subije ikibazo ngo unyobwa kangahe? Unyobwa mu gitondo saa sita ku mugoroba. Ni byiza guhitamo amasaha adahinduka ari mu gitondo saa sita nimugoroba mu gihe ugiye kunywa uyu muti. Unywebwa noneho muki? Irugero rungana iki dosage? Ndagira ngo mbereke rero urugero rw'umuti. Ikirahuri ugomba kunyweramo ni ikirahuri ni santilitiro 30 gusa, utagomba kurenza. Mu gitondo santilitiro 30, saa sita santilitiro 30, nimugoroba santilitiro 30, kandi ku masaha adahinduka. Ndasubiramo, ku masaha adahinduka. Niba ujya uryama ibiryo bihindagura amasaha, nabyo sibyo, barabikwigishije mbere, ariko nanjye nzabikwigisha mu minsi itaha. Ni imiti itatu. Uyu ni umwe navuzeho, hasigaye n'imiti ibiri y'agatangaza. Nimaze gusubiza ikibazo cya dosage, ingano y'umuti, ubwo imaze gusobanuka ndagira ngo nkugezeho noneho nibande noneho bemerewe gufata uno muti kandi nibande batawemerewe. Uyu muti ugenewe abadiabetike. Ndasubiramo, uyu muti ugenewe abadiabetike cyangwa abantu barwaye diabete. Niba urwaye diabete, igisubizo ngiki wakibonye. Icya kabiri, uyu muti nibande batemerewe kuwufata? Uyu muti ntabwo abantu bemerewe kuwufata ari benshi cyane, ariko naba bakurikira. Niba uzi neza ko utirinda mu bindi, ukaba winywera fanta, wira ibinyasukari, ibyo kurya ibibonye byose urarya, ubwo watashye ubukwe urarya, uri ibyo wabuzanyijwe byinshi nko twabivuze muri video zabanje, gushishikariza kureba n'utarazireba. Icyo gihe uyu muti rwose
wabaye kuvura mu gihe gito amezi atatu ariko niba utabikora uririra ibyo ubonye apu icyo nakubwira nuko umusaruro twiteze ko uyu muti uzatanga ku bantu birinda wowe ushobora kutawubona cyangwa ukazawubona hashize igihe kitari gitoya ariko nibura wemeye kwifata byibura ukagerageza bwari ukamara amezi atatu nibura urya ibikwiriye nk'uko twayivuze muri video zabanje umuno muti ndakubwiza ukuri ko umubiri wawe uzabigushimira muri rusange aba diabetic bose bemere kufata uno muti urwaye umutima yawe ufata urwaye impyiko yawe ufata urwaye mwijima yawe ufata urwaye yawe ufata rwose ariko afite diabete nicyo tugambiriye cyane rero diabete izana ibyo byose akenshi uyu muti rero uzanyurwa mu gihe kingana gute umuti ugomba kunyobwa hagati y'amezi atatu n'atandatu abantu bamwe ushobora kuko umurwayi atandukanye n'undi ntabwo uburyo umuti umubiri wakira umuti bihwanye uko nge na umubiri wanjye wakira siku nawe wahita uwakira turatandukanye DNA yawe itandukanye n'iyanjye imibereho yawe uko utekereza uko ubaho ukoresha ukungana turatandukanye bityo rero dore ko n'icyaduteye indwara gishobora kuba gitandukanye ushobora kuba diabete yawe yaraturutse ku bitekerezo ku muhangayiko cyangwa agahinda undi diabete kabaturutse ku kurya atirinda abo bantu rero ntabwo umubiri wabo uzakira umuti kimwe cyane ko impamvu yabatera indwara atari imwe cyakora uyu muti uzaza gukemura ikibazo kiri common kiri rusange kuri bombi ariko barategekwa abo barwaye bombi gukora ibikwiriye muri buri ruhande kucyabateje indwara kugira ngo cye kuba inkomyi yo kudakira nagatere y'amezi atatu n'atandatu ubwo amezi atandatu ni umuntu nyine watinze yes wowe gerageza uno muti niba ugira ngo ni ibintu biraho gusa ndabizi neza ko minsi ibiri bamwe muzatangira kubona impinduka zikomeye mukaba mutakishimagura hari cyangwa mukaba mutakijya kuri toilette kenshi kwihagarika kenshi cyangwa ukaba utakigira inzara ukirirwa utariye ntugire icyuba ibyo bizakubaho nibikubaho uzashimira Imana ariko nunashimira Imana uzibuka ko hari n'abandi bameze nkawe ukwiye guha ayo makuru njye nkoze umurimo wanjye hasigaye ibyawe please subscribe kora subscribe urakoze ikintu rero nsorezaho nk'uko nari nabivuze ni ikintu cy'ingenzi cyane urakoze cyane kuba urebye ino video kugeza kuri amasegonda ikintu ngiye gusorezaho ni ikintu cy'ingenzi cyo gutsindira ibihembo subiza ikibazo kimwe gusa kimwe cyonyine umuntu wa mbere gukora comment hasi akavuga igisubizo rwose ibihembo nibye kibazo ngiki hari video twakoze ubushize ivuga kuri juice iyo ju umuntu wese akwiye kunywa mbakangura yemwe ntabwo nabikoze nkina ntabwo ari kugira ngo mwirebere ndagira ngo wite ku buzima bwawe nshuti niki nakoze muri iyo video igihe nayikoraga niki ntashyizemo muri ju ariko nabasabye kuzashyiramo mwebwe ntabwo nari ngifite uwo mwanya ntabwira nti rero njyewe nkoze ibi ariko wowe nuyikora uzongeremo iki bizaba akarusho icyo kintu kimbwire andika muri comment hasi uvuge ibyo ari biyigize nicyo ngicyo ntari mfite navuze ko mwakongeramo maze ibihembo bibi byawe nuba uwa mbere murakoze niba ufite ikibazo andika muri comment umbaze ikibazo cyose ushaka kuzigisubiza niba ushaka ubufasha ushaka kumvugisha nasiga nimero yanjye uyerebe niyo ngiyo hanyuma umpamagare by'umwihariko hamagara muri weekend gusa na mbere ya saa mbiri za mu gitondo mu minsi y'akazi aho ngaho nzagufasha hasigaye nkwifurije ubuzima bwiza nkwifurije kwiringira Imana kuko ari byo byonyine nicyo gisubizo kizatsinda indwara
kandi kigatsinda amahano kandi tukahera aho ngaho tumya kwirinda no gufasha abandi bagowe kubera uburwayi bwabo. Nitwa Jeff, nagushimiye ikiganiro nakagaruka. Subscribe, iyi ni Kira Center. Bye, see you.